ndagusuje dukurikiye uri ahantu hatandukanye tugushimiye kuko ndi ibiganiro byacu impamvu byikunda nuko n'iki nyishyi gifunguye ukaba ugiye kukireba kandi Imana iguha umugisha cyane kuko ugiye kudutera iyo nkunga ni ibisanzwe ngende twa Emmanuel dusanga tubana mu biganiro byacu hano ku mugenzi ariko ushobora no kukurikira kuri channel ya YouTube yitwa YOUHEAL turaza gusobanukirwa neza n'ibigiye bitandukanye n'ibiri ku mugenzi azaza gusobanukirwa n'iyo YOUHEAL icyarecyo abatumirwa wanjye uyu munsi rero umwe yitwa Dr Prince undi yitwa Dr Alex kuba mbise Dr baraza kudusobanura byimbitse impamvu bimeze gutyo bafite ayo matitre ariko reka njye mbasuhuze umeze mute yeah man okay ndagira ngo rero nubwo twe tuziranye ndagira ngo musuhuze abantu bakurikiye cyane kugira ngo babamenye ese abatumirwa twatumye uyu munsi ni bande twe dusanzwe dukora ibiganiro bijyanye n'iyobokama ariko tubasanze mu nzu ya siporo kugira ngo banasobanukirwe mu by'ukuri ese ibyo bintu by'Imana dusanzwe dukora no kuba twaje muri siporo bihurira he ndagira ngo muze kutwibwira akadutangire kuri Prince nitwa Prince Audrey Tuyishime nkaba ndi umunyeshuri muri medicine umwaka wa kane nubwo banyise docteur ariko sindarangiza noneho nkaba nsanzwe nkorera kuri channel yitwa YOUHEAL nkuko babibabwiye ubu turaza kubasobanura neza YOUHEAL icyo ari cyo murakoze twakire n'undi mugabo hano nanjye nitwa Nsanzuma Alex nanjye nkaba ndi umunyeshuri mu mwaka wa kane w'ubuganga niyo mpamvu nanjye banyise medicine nako bavuze ko niyo mpamvu batwise docteur ariko muri make ntabwo turarangiza turaza kuba sharinga ibyo bintu bajya batubwira ngo turaza kubasobanurira wa mugani nk'uko muvuze ngo ibintu by'Imana bihure n'ibyo mwasanze turi gukora nga siporo turaza kubafasha tugende tubyungura naho murakoze murakoze cyane nubwo wenda abakiri abanyeshuri kubura amaherezo y'inzira ni mu nzu tu si byo so reka dusenga kugira ngo twebwe hano ku munyitonza gusenga kugira ngo ikiganiro cyacu kizwe kurugana mwuka wera kandi tuzi neza ko byose ari Imana ibidushoboza mwami mwiza tugushimiye kuri Imana tugushimiye kugira neza ngwino bane natwe mu kino kiganiro mwami nyagasenge tutakibe icyungura abantu kandi kigire nicyo kivamo cyakungura abaturage batuye isi mwami turakwinze kugira ngo ukomeze ubane natwe mu byose mu izina rya Yesu amen ya Prince mwatubwiye ko murizwa muri YOUHEAL YOUHEAL ni iki kuri te se yavutse ite byagenze bite okay YOUHEAL ni channel twebwe abanyeshuri harimo abantu benshi abanyeshuri twigana cyane cyane mu buganga bimenyereza ubuganga twashyiriyeho abantu bose muri rusange kugira ngo tugerageze kuborohereza access kuri information amakuru yemewe n'ubushakashatsi yabaye proven kandi azwi neza kuba yakoreshwa mu buryo bwo kubungabunga ubuzima dukoresheje siporo sibyo tugakoresha na education no kuba wamenya ati kwa muganga bikora bite indwara zikora zite twa mu gihe tutari kwa muganga noneho twabana nazo gute ibyo byose twagerageza kubibashyiriraho kuri iyo shene kugira ngo biboroye aho yaba ari hose nubwo yaba ari mu rugo yicare yavuga ati kano kano nakareba kakangirira akamaro mu buzima bikamfasha Alex hari icyo wakongeraho ku byo Prince amaze kuvuga okay ikintu nakongeraho muri make iyi channel tujya kuyikora twarebye ikibazo abantu benshi abanyarwanda bafite muri rusange cyangwa abantu muri rusange dusanga abantu benshi ntabwo basobanukiwe n'umubiri yabo ukuntu ikora ese indwara barwara ukuntu zimeze cyangwa ukuntu zitwara mu mubiri yabo cyangwa uburyo babana nazo turangiye turavuga ati reka dufungure iyi channel sibyo twita YOUHEAL duhuriyemo n'abagenzi bacu twigana turavuga ati ikintu tugiye gukora ni preventive medicine muri make preventive medicine ni nko kuvuga ati wirinde indwara muri make wirinde indwara sibyo wirinde indwara zituma imibiri yacu igira ikibazo mbere yuko muri make wirinde mbere yuko urwara urebye mu nyirizina niyo mpamvu twafunguye icyano kugira ngo abantu bajye baaccessinga kuri yo then bibafashe mwagiye twagize neza twagize n'Imana kuba twaganiriye n'abantu basobanukiwe n'ibintu by'ubuzima muri iyi minsi twumva ibintu by'amadepresiyo abantu bamwe bakiyahura tukumva ibintu by'amastroke abantu bamwe bakagwa hasi nk'abantu basobanukiwe ibintu by'ubuzima ubundi mubona mbere y'uko dutangiye ikiganiro tuninjiramo uko kubungabunga ubuzima muri iminsi ubona ibyo bintu biterwa n'iki ko bigaragara nk'ibyongereye cyane okay navuga ko biterwa n'ibintu byinshi izo ndwara cyane cyane amastroke n'amadepresiyo hari ibizitera direct ariko turamutse tugiye nko mu buzima dusanzwe tubaho turabizi neza yuko ubuzima bw'abantu muri iki gihe bwahindutse ntabwo ari bwa bundi bwa kera hari byinshi ibyo dukonsoma ibyo turya ibyo tunywa sibyo
uburyo tubaho na stress y'ubuzima n'iki byose sibyo byarahindutse muri iki gihe hasigaye hari ibintu byinshi mu buzima bishobora gutuma umuntu agira ibibazo by'indwara sibyo nkizo ariko noneho twebwe nyine nkuko twayivuze twakora iki muri ibyo bibazo byose badufite mu buzima twakora iki kugira ngo tubashe kubungabunga ubuzima bwacu tuyageze tubufate neza kuko nkuko mwayivuze nubwo hano kuri chaîne yawe hano ku mugenzi musanzwe mukora kubyerekeranye n'Imana ariko na Bibiliya irabivuga neza yuko gufata umubiri wawe neza nabyo bigufasha no kuba wasenga Imana yawe neza ukabasha kubana na bagenzi wawe neza kugira ubuzima buzira umuze uhereye ku buzima bwawe buri physique ariko n'uburi spirituel byose bikajyana n'Yesu byo yes Alexis sinzi niba hari icyo warenza ku cyo Prince amaze kuvuga okay nago narenzaho byinshi cyane ariko muri make nkuko wavuze ku kintu cya stroke pe ni ikibazo kiri kwiyongera cyane ariko stroke iterwa n'ibintu byinshi cyane nago tujye kuvuga ngo tujye gusobanura stroke cyari cyo ifite ibintu byinshi cyane bitera ariko ndakeka muri atari cyo cyatuzanye ngo gusobanura stroke cyari cyo ariko muri make ikintu turi burebere hamwe ni ikintu kiri budufashe nyine kugira ngo tugire ubuzima bwiza twese twakwirinda n'izo ndwara zindi zitari stroke gusa tugabanye ibibazo byo kuba warwara izo ndwara nyinshi cyane zigira ingaruka mbi ku buzima nk'uko mubizi Imana ntabwo mbizi neza cyane ariko bavuga ko ubundi Imana iba roho nzima ibona mu mubiri muzima ubundi mu busanzwe kadukomeza abantu benshi badukurikirana abakristu ubusanzwe mwebwe mwizera Imana ni imyizerere yanyu ishingiye ko njyewe ntabwo navugira abandi ariko personally njyewe nizera Imana ndi umukristu ndi umukatolika niho nsengera ubundi ndumva ari ibyo na Alex cyane cyane Imana ndayizera nanjye ndi umudivantisite burya okay Imana ishimwe cyane rero so rero ndagira ngo ubwo tubafite katunabonereho kubagereraho umugisha hari ibintu byinshi nk'abantu b'abakristu hari abantu benshi b'ababyeyi b'abamama n'abantu b'abapapa bakuze badafite imbaraga nk'izanyu badafite ibizigira nk'ibyo byanyu bakeneye kugira ngo bagire umubiri muzima mwabagira iyihe nama ese bakora iki kugira ngo noneho bagire amagara mazima banirinde n'izo ndwara zitandukanye nibyo koko uko ubivuze ntabwo abantu bose banganya ubushobozi mu byo dukora sibyo hari abakenera gukora siporo zoroheje kuko abantu baratandukanye pe hari abagore batwite nabo tugomba kubakonsidera hari abana nabo bakeneye siporo hari abantu bafite babana n'uburwayi butandukanye nabo bakeneye kwita ku mibiri yabo bose n'abantu bakuze nk'uko mu bibose nibyo noneho rero siporo zigabanyijemo ibice byinshi hari siporo abantu b'abaprofesiyoneli bakora bano banabihemberwa abakinnyi bo baba barabigize akazi sibyo bo bashobora no gukora siporo buri munsi all day every day sibyo bo biri too much for the generation the general population sibyo ariko noneho hari na siporo zisanzwe z'abantu bari muri public batwege dusanzwe tutari aba athlete sibyo dushobora gukoresha twebwe kubageze kuri advanced level hari abantu bashobora gukoresha gym nkuko kuri YOUHEAL tugenda tubibereka channel yacu ya YOUHEAL hari hama video menshi yo kubereka uburyo ushobora gukora muri gym sibyo nka checkinga ariko noneho hari noneho na siporo ushobora gukorera hariho hose nubwo waba uri mu rugo noneho udakeneye gym cyangwa udafite n'ubushobozi bwo kujya muri gym murabizi ko tumaze imyaka muri covid abantu bamwe ntago babashaka kubona access kuri ubwo bushobozi bwo kujya muri gym n'iki byose cyangwa kujya muri swimming pools byo ariko none ushobora no kwicara mu rugo ukashaka akanya gatoya ugakora agasporo hari ama application kuri phone kuri telefone cyane cyane ashobora no kudownloading akazagufasha buri munsi kukwibutsa ati niba ushyizeho yasaba yo gukora agasiporo gato niba ari iminota 30 yawe wabonye nubwo ufite umwanya muto cyane sibyo ukagaconnectingaho ubundi warangiza ugakora ibyo bakwereka muri iyo telefone yawe uhibereye mu rugo uhimereye neza noneho ukazajya ureba ibyo ubashije kuko byose biba birimo harimo ibyo abaprofesiyoneli biruhije harimo n'iby'abantu basanzwe rwose n'umugore utwite ashobora gukora murabizi n'umugore utwite ashobora gukora udu stretch twa buri munsi biramufasha mugire uko tuganiza
kugira ngo dukwite tubangura byabyizunze nk'inyero zirifatika urugero nk'umugore utwite urukomeza kumuvuga ese ni nk'iye sport wenda ingero imwe urugero rumwe cyangwa ebyiri umuntu w'umusaza udakunze kubona akazi twewe wenda nk'abapasiteri bakunze kuba bari muri shuguri nyinshi z'urusengero cyangwa se n'abandi bakora imirimo itandukanye baba muri business zitandukanye babona umwanya mukeye ndagira wenda umuntu nk'udakunze kubona umwanya n'umuntu utwite durugero ga sport abantu babirinda bakora cyangwa se umwe kuri umwe nke yakora zamufasha kandi akagira ubuzima buzira umuze bo reka tubanze twumve mugenzi wanjye. Okay, sport umuntu yakora nk'umugore utwite ni nyinshi pe ariko bitubundi biterwa n'igihembwe inda yawe ifite inda igira ibihembwe bitatu abagore barabizi batwite birirwa bibaza kwa muganga ariko sport umugore utwite akora ni sport zoroheje icya mbere ni sport stretching the stretching koga muri swimming pool ku bafite ubushobozi cyangwa no kugendagenda ni sport zoroshye zamufasha kugira nyine kugira ubuzima bwiza natwita ariko ikintu agomba gukora muri sport agomba gukora zindi agomba kwirinda sport zituma yongera imbaraga mu nda cyane urumva ngo guterura iby'umubiri biremereye cyane oya agomba kubyorera sibyo ariko n'umugore utwite none nimwe turi gukora bikora kunyonga kugari yabikora nabyo ntacyo bitwaye ntacyo na kintu bya na kibazo bya mugiraho nanga ruko byamuteza none barumbwiye abaganga nako abapasteri cyangwa abantu bari busy oya wundi sport gukora sport ni ibintu byoroshye cyane nuko ubwo ikibazo nuko abantu batabimenya ariko kuri pastor ndo ndakeka bitakuza gukora sport kire kuba uri busy cyane kuri iyo utabona umwanya ariko ni minota 20 yagufasha gukora sport nk'izo application mugenzi wanjye yaravuze iyo ugiye kuyidownloadinze hari habagiye hari minota kuko gukora sport minota 20 ubikoze buri gihe ukabigira akamenyero yabihagije yatumugira ubuzima bwiza cyane nako kazi uri gukora ugakora ufite imbaraga sport muri nyirizina ikintu zigufasha ntabwo ari ukuvuga ngo ziragufasha kugira ngo ugire ubuzima bwiza gusa zigufasha gutekereza neza sibyo ukagira n'imbaraga z'umubiri usanzwe zo kugita ufite imbaraga nyine ukagenda ufite imbaraga bigagufasha no kugutekereza neza ibe iyo business uri gukora byose byagufasha kandi ikanaruhura iyo stress urimo mu rwego rwo kurukana bwo kurukana bwo ikagufasha zina prince ari cyakongeraho ya ndumva mugenzi wanjye abivuze neza rwose arabisobanuye nkuko nangiye kubivuga. Okay, murakoze cyane. Uno tuze kurubyiruko ese ukuntu guterura ibyuma biremereye abyinshi badukurikiye bafite abana babikunda nta ngaruka byaba bigira ku buzima bw'umuntu. Okay, kuntu bimeze guterura ibyuma ubundi ikintu cya mbere tugomba kwirinda mu bintu byose ni ugukabya buriya n'umwana rwose ufite imyaka 12-15 bose bashobora kujya muri gym kandi bakabona ikintu bakora rwose I promise you iyo babikoze neza bakabikora safely badakabije nta kibazo bagiramo ahubwo ikibazo cyiza ari uko uwifashe wenda ugaterura nk'ibintu utabashije sibyo ntabwo ari ngombwa rwose kuko iyo ufashe ikintu umubiri wawe ubashije ukagikora umubiri wawe urarespondinga neza ntabwo kuza muri gym bisobanuye yuko uje guterura ibyuma ijana uje kurushanwa n'abandi guterura ibyuma byinshi cyangwa ngo bazabe bavuga muri kayiseti uriya muhungu ni ibiri ijana ugasanga bakwise ibiri ijana kuko ubasha kubiterura ntabwo ari ngombwa abantu niba uje muri siporo na ugomba gutekereza yuko uzabikora igihe kirekire ntabwo siporo ari ikintu uzakora icyumweru kimwe ubundi uhite wisubirayo wigende okay nubikora gutyo nyine uzamenye yuko ntago mu by'ukuri yaguhinduriye ubuzima ariko niba ushaka yuko siporo ishyira mu buzima bwawe bigire lifestyle wumve ko uzabikora long term igihe kirekire sibyo noneho wowe ureke kubikabya niba ari niyo minota 30 ubonye ku munsi uyikore neza kandi uyikore utavunitse kuko nuvunika none kimwe gitaha none ntago uzabasha no gukora ubite bigusubiza inyuma kandi wari bugende gahoro long term ama benefits yose ukayabona neza. Ya ndabashimiye cyane kandi ziri ko muri video turagira turushaho gushyiramo utu video muri byo watubwiye nk'umugore utwite baraza kutwereka wenda baduhe nka demonstration y'ibintu umuntu yakora ariko mwatubwiye ko muri abaganga hari indwara nyinshi tw'umuvuduko yazengereje abakecuru n'abasaza n'icyo umuntu yakora akaduhere n'icyo umuntu yakora kugira irinda irindi ndwara y'umuvuduko w'amaraso kugira ngo wirinde indwara y'umuvuduko ndavuga mu kwirinda mu gihe dakose no kwirinda gusa wabikoresha ahubwo ibintu tujye kuvugana waba urwaye wabikoresha kuko mbanze mbwira abantu barwaye kuko imiti ntabwo ari ivura gusa ahubwo n'uburyo ubayeho nabyo birakuvura mu bintu wakirinda rero kugira ngo wirinde indwara y'umuvuduko ibya mbere mwasanzwe gukora siporo ni ingenzi ariko siporo ntabwo zagije gusa ugomba gushyiraho n'ikintu cy'imirire ugomba kurya indyo yuzuye kandi si byo iri hefi indyo yuzuye umuntu wajya ku murongo wacu kuri cano yacu ya yuhiri yasaba gusobanukirwa indyo yuzuye icyo aricyo n'ibiyigize
nicyo kiganiro cy'umuvuduko nacyo tuzakibakoreraho ariko muri make sport nako sporto gukora sport no kurya indyo yuzuye ibyo bintu byagufasha mu kwirinda umuvuduko no kujya kwisuzumisha nabyo n'ibindi bigufasha kugira ngo umenye urwego ugezeho ndumva ibyo ngibyo byabyagije ariko abantu benshi bazi ko ari indyo yuzuye kandi bakarwara umuvuduko w'amaraso sinzi wende ukuntu wadufasha kumenya yivuze indyo yuzuye hari abantu benshi dusorokirwa se urugero specifically ku muntu urwaye umuvuduko w'amaraso cyangwa se ufite cyangwa uri kuwirinda ni nk'ibihe biryo yakwirinda cyangwa se nibihe yakwifashisha mu gihe yawugize ntago ari ibintu birenze pese ibyo ntago bavuga ngo ubundi iyo mvuze indyo yuzuye ni ukwirinda kugira umubyibuho ukabije kuko muri make iyo indyo yuzuye ntago reka tuvuge ndekuvuga indyo yuzuye kukurusha kurya ni indyo yuzuye igatuma ugira ibiriro byinshi bikaba byatuma mu maraso yawe mu misi yawe hirekamo ibintu bimeze nka mu mavuta bigatuma ugira icyo bita icyo bigatuma nyine umutima ukora cyane cyangwa bigatuma ugira mahongo bigatuma umutima uzajya ntabwo nabibasobanura neza cyane ngo abantu babyumve n'ubundi ok reka mbibasobanure neza icyo muri make iyo uriye ibiryo birimo amavuta menshi cyane cyangwa ibintu birimo ibintu bibi byinshi cyane mu minsi yawe hirekamo ibintu bimeze nk'amavuta ku bantu cyane cyane ku bantu babyibushye ubwo muri make umutima ukora cyane ushaka gucishamo amaraso ubundi icyo gihe nicyo dutangiye kuvuga ngo umuntu yatangiye kugira umuvuduko rero nta kindi wakora muri make ni ukurya ibiryo si byo bikaruriza umubiri wawe ukeneye iyo uriye umubiri wawe ukeneye cyangwa ibiryo umubiri wawe ukeneye kandi bigizwe n'indyo yuzuye imeze neza ibyo bibazo ntabwo ukunda guhura nabyo cyane ugashyiraho na siporo n'ibindi bintu n'ibindi no kugira ubuzima bwiza cyane cyangwa no kwirinda amatabi no kwirinda inzoga ibintu nk'ibyo ngibyo byose bituma ugira byagufasha kwirinda iki kibazo cy'umuvuduko ukabije yego aha Prince hari icyo wari bwongereho ngize icyo nongeraho ni ukuvuga ngo ubundi umuvuduko w'amaraso hari risk ari ama risk factor wenda ibintu bishobora gutuma ugira risk ujya muri risk zo kugira hypertension cyangwa umuvuduko w'amaraso izo risk nizo tugerageza kwirinda ariko hari na n'umuvuduko w'amaraso itewe n'uko abantu uko umuntu aba yimereye ariko yavutse cyangwa muri geneze ari uko bimeze ibyo hari ibyo tutabasha ariko ibyo tubashije tugerageza kugabanya risk sibyo cyangwa possibility yo kuba wagira uwo muvuduko w'amaraso ni ukuvuga ngo uko ubyirinda ni ukwirinda nyine izo risk factor nk'uko mugenzi wanjye abivuze hari umubyibuho ukabije sibyo hari ubuzima kwa kundi umuntu usanga abaho ubuzima bwo kwicara gusa icyo bita sedentary life niba ari ku bitaro muri ofisiye cyangwa ku kazi ke ahora yicaye ubundi agataha mu modoka akicara agahora yicaye nyine atamuvinga cyane kuko buriya akantu k'agasiporo nubwo kaba ari ukugenda ukagera hariya nubwo wavuga ati noneho uno munsi ngiye kugenda noneho nta modoka nkoresha ngiye kujya ku kazi n'amaguru kaba ari agasiporo buriya uhaye umubiri kandi uzabya appreciating